Mu mwambaro w'ishuri ugizwe n'ipantaro y'ikijuju isa na karuvati n'ishati y'umuhondo wererutse n'inkweto ziterwa siraje y'umukara Nzariturande Innocent uyu mwambaro ahuje na bagenzi be bo mu rwunge rw'amashuri rwa Cyabayaga muri Nyagatare. Umwe mu bo bigana mu mwaka wa gatandatu mu ishami ry'indimi ari kumufungira neza karuvati ikimenyetso cy'imibanire myiza n'abo bigana aruta cyane. Uyu mugabo w'imyaka 47 y'amavuko avuga ko yatangiye umwaka wa mbere nk'abandi afite imyaka 7 nyuma za gucikiriza amashuri ageze mu mwaka wa 4 wayisumbuye. Innocent Nzariturande nturuka mu kagari ka Bufunda umurenge ni Mukama akarere ni Nyagatare. Ni igahano mu mwaka wa gatandatu mu ndimi erokeke. Kitwa groupe scolaire Cyabayaga. Tangiye mfite imyaka 7 ubwo nsoza primary muri mirongo icyenda noneho muri 2022 njya secondaire wa mbere noneho muri 2026 nkora toronkome 2027 njya kwiga igakoni mutara polytechnique ubwo nibwo rero hahaje ubwo nyine nibwo ngize akabazo kurwayi n'amafaranga kwiga mvamo nshaka umugore n'umushatse igihumbi kimwe 1996 yiga icyo gihe nyine hari umuntu wamfashaga ababyeyi banjye barapfa ubwo nyine nicyo cyabiteye kwiga nyine ngo igakoni mu wa kane secondaire ibyo mu wa mbere ibya mbere nabize sopeye mu irukomo urabona navuye primary n'icyo imyaka nkine cyangwa itanu nshaka umugore maje kumushaka rero ubwo muri 2002 njya kwiga haje ikigo bitakose mu cyapirivi ubwo ngezemo rero rukomo sope rukomo ubwo ngezemo rero umupasteri waho ahita anyikundira ankunze rero ubwo nagenese njye sope mu nubundi mu wa mbere rukomo nka 18 aho ngaho nyine ubwo nyine naje gusubika aha naje gusubika mbese urabona nakuze toronkome narikoze nyikoze nyine njya kwiga igakoni ubwo ngiye igakoni kuyiga ubwo nibwo nyine nizeyo wa kane sinabusoza ubushobozi buke ababyeyi banjye bari bamaje nyine kutaba imana abamfashaga nibwo rero nese mfata umwanzuro muri iyi minsi kanjye gusoza amashuri yanjye nza hano nari mfite icyo gihe imyaka 20 nsubiye mu ishuri mfite imyaka 41 42 ntiga gakoni nasubutse mfite imyaka 20 noneho rero nsubiye mu ishuri mfite imyaka 42 urabona njyewe napanze umushinga w'ubuhinzi mpinga imiceri ndahomba mpinga inyanya ndahomba nahinga ibigori sineze ndavuga rero ibi ntabyo n'ubundi kanjye kwiga nzi ko iyo umuntu yize nubwo atabona akazi ariko aranacya agarutse mu ishuri mu mwaka wa 2010 umufasha we bafitanye abana 4 nabo barimo nabiga mu yisumbuye abaturanyi n'abandi bamubonaga ngo ntibakiriye icyemezo yafashe nubwo baje kumumenyera ni benshi cyane nubu ngubu kugiye kugira ngo umve kwishu kuva mu rugo nzano ku ishuri byabaga kubanza mpisha amakayi kubera nyine abantu bo mu cyaro banseka bankwena batise kiriga ko gishaje kiriga kizamara iki kizakora iki ariko gake ngenda menyera ubu nta kibazo ubu niyo nsibye barambaza ngo ni kuki utagiye kwiga nyine urabona mbere toronkome twigaga amasomo yose muri rusange ubwo rero nyuma rero igakoni nabwo kugira ngo njye igakoni nuko nari mfite isambu y'igishanga mvuga ngo niyige guhinga nyine ibyerekeranye
ninuza n'imiceri nyine mbere nta ishami ntaryo nyine niryo icyo gihe niryo byari ishami nyine agronomi agriculture mu wa kane oya nize mu mwaka umwe gusa ubungu niga indimi njyewe nari mu rugo noneho umuntu arangura atariko shaho wasubiye ku ishuri ariko n'ubundi nkora mfite n'ubundi inyota yo kujya n'ubundi he ku ishuri ubwo rero nibwo rero na telefone nashatse hano umwarimu hano bita Rwanda rw'ejo ampa nomero za masita no mu telefone arangura ati uzaze ku kigo nkurebe mpageze ati genda wige nta kibazo njyewe navuze ko nitwa Inosa Nzariturande ko nize amashuri mwacicisha ariko kuko nshaka kwasubukura oya naraje mpageze musanga na osi ushinzwe uburezi mu murenge wa Mimuru ubwo mpageze ati se uje kwaka ishuri ry'umwana wawe ni ishuri ni ryanjye ni njye ushaka kwiga nyine baraseka ariko nta kundi nyine base nyine bari bati ngaho genda wige nta kibazo bati se uzabishobora ni nzabishobora ni kuko iki kinzanye ni ukwiga kuko ubuzima bwanzanga bwose narabubonye uko buteye umukundwa Belize Afonsine Ingabire na Patrick niyo nshuti bigarana Inosa mu rwunge rw'amashuri rwa Cyabayaga nubwo ari bato kuri we usibye inama bagira bemeza ko bamaze kumuvomaho indangagaciro zirimo no gukoresha igihe neza Inosa nyine tuziranye akigera kuri iki kigo tugiye kumwakira muri klase yacu nk'umunyeshuri mugenzi wacu nyine twebwe nyine byaradutangaje kubana nyine umuntu w'umusaza waba nka papa wacu agarutse ku ishuri nyine twumva ni ibintu bidasanzwe ntibishoboka tubyemezwa n'uko yarazanye amakaye aratwibwira tugenda tubyakira gake gake turamufasha mu masomo aha tumva tukamusobanurira nyine akabasha kwisanzura natwe nta kibazo tukamwiyumvamo nawe akatwiyumvamo ikintu nyine twakamwigiyeho ikintu tumwigiraho ntitwakagombye gupfusha amahirwe yacu ubusa kuko hari benshi bagikeneye kwiga natwe nyine tukabibyaza umusaruro tukiga tubishatse kandi dushyizeho umwete cyane cyane ikintu tumuziho ntajya akunda gupfusha umwanya w'ubusa akunze kuba yicaye muri class ari gukora etide nta rusaku aho tumubogamiye akaducyaha nk'umuntu mukuru kandi natwe tukabyemera nkaba niga mu mwaka wa gatandatu indimi n'ubuvanganzo Inosa twamwakiriye neza cyane akiza ntabwo twumvaga ko ari umunyeshuri uje byaradutunguye bitewe n'ukuntu yari umuntu mukuru ukoze cyane yego ikintu mwigiraho ni uko atabonye ko akuze cyane ngo abe yatinya kugaruka ku ishuri bitewe n'imyaka afite ahubwo akumva ko agomba kugaruka agakomeza ko ubuzima bugikomeje igihe ikintu mwigiraho ni uko bitewe n'uko ari umuntu mukuru afite inshingano nyinshi zitandukanye agerageza kuza ku ishuri azindutse akicara agakoresha igihe cye neza nanjye bikamfasha nk'umuntu mugenzi wanjye twigana kandi twicarana duha n'inama nko mu buryo bwo gusakuza cyangwa se habaye ikintu runaka kavuga ati aha ntago ari byo mukore gutya na gutya tumubona bwa mbere nyine twamanje kubona ari ibintu bitangaje ariko twaje kubona ko ari ibintu bisanzwe nyine igihe yazaga nyine akajya mu ishuri akiga nk'abandi banyeshuri nyine urabona ko umwana muto abyaye wakamwigiye hirya icyo namwigiraho nyine ni ukudapfusha igihe cyanjye ubusa kugira ngo wenda nanjye wenda bitazagera wenda nko kumbaho kuko ubu ngubu wenda iyaba yarakomeje akiga ubu aba yarashoje wenda hari ibindi bintu ari gukora ariko nyine nkajya ikintu ubu ngubu nkwiriye kumwigiraho ni ukudapfusha igihe cyanjye ubusa kugira ngo nyine
nanjye wenda bitazagerageza kumbaho nyine kuko buriya iyo wize nyine warangiza ukavamo ukongera ukagaruka kiga ugaruka hari bimwe utakibuka bigatuma bikubangamira mu myigire yawe nyine intego dasiba kubwira bamwibazaho ngo nuko nzaritura nde nasoza yisumbuye azigana kaminuza ubundi intego mfite nukwiga nkasoza atandatu yisumbuye nkakomeza kaminuza namara kwiga kaminuza namara kwisoza nayo ubundi nabana banje bazaba bandi inyuma ubwo ubundi buzima bwacu tukopanga neza mujye wenda aricyo tuzaba wenda imana izaba igena mujye kizaba kiri imbere imbogamizi ni urebye ya mbere ni ubukene ya kabiri mbese ya mbere ni ubukene urabona oya amasambu ntayo ntuye ukurikije imyaka afite n'intego afite yo kurangiza yisumbuye akigana kaminuza nzaritura nde inosa nta inzitizi ahuye nayo yarangiza ikiciro cya mbere cya kaminuza afite imyaka 52 y'amavuko kimwe mu byakeka bishobora gukoma mu nkokora umugambi we wo kuminuza n'ubushobozi buke asaranganya n'abana be bane n'umugore kuko n'ikigo yigaho yiyishyurira amafaranga yabugenewe akishakira n'ibikoresho by'ishuri kwigira isa Flash TV.